magambo ni ukuvuga ngo nuwe bwoko bw'ikibazo ufite kidashobora kumva ijambo ry'Imana ngo gikurweho. Gifite uburemere bungana iki? Niba isi dutuyeho yarumvise ijambo ry'Imana ikabaho, amagufwa yari yumye akabona ubuzima, ijambo rikazura umwana wa Yayiro. Kubera icyo utakwizera ku kibazo ufite gishobora kumva ijwi ry'Imana kigakurwaho. Twagiye papa. Ziba Jukoni
nicho zahabura mwijuru ryamaho zashima zashimima Nagukeneye, nagusengeye,
umugisha wayo umugisha Imana itanga nta mubabaro yongeraho haleluya birigivuga ngo amahoro Yesu yadusigiye sinkaya bisi batanga Imana igitanga ibinyuranye n'ibyo abantu bajya batanga amen haleluya reka tuvuge ngo nico kidutera mana guhora tukuririmba tuvuga ibitangaza n'imirimo wakoze kugira ngo ugirire umuntu icyizere nuko hari ahantu hamwe uwo aramwizeye akakubera umwizerwa icyo mwavuganye akacubahiriza akagikora siko bimeze ku mana bibiri igivuga ngo iyakoze biriya nizakora n'ibindi haleluya hari umuntu uri hano imana yabaragiriye neza byivuze rimwe haleluya
mbere yuko tujya gusaba Imana tujye tubanza twibuke nibyo Imana yagize gute yakoze nibisi yarumvisi jambo ry'Imana mazikabaho n'amagufwa yari yumye nayo akumva iryo jambo akabona ubuzima ikibazo ufite kidashobora kumva ijambo ry'Imana ngo gikurweho gifite uburemere bungana iki nibisi dutuyeho yarumvise ijambo ry'Imana ikabaho amagufwa yari yumye akabona ubuzima ijambo rikazura umwana wa Yayiro kubera icyo utakwizera ku kibazo ufite gishobora kumva ijwi ry'Imana kigakurwaho twagiye papa nibwo buhamya bwawe
bw'ejo uhumure ukomere biriho kugira ngo bikuremere ubuhamya bw'ejo ejo abaromi bici 9 umurongo wa 17 bibiri avuga ngo ibyanditswe byera byabwiye farao biti icyatumye imana ikwimika n'ukugira ngo ikwerekanireho imbaraga zayo ubwire ikibazo ufite ngo icyatumye imana yemera kungeraho n'ukugira ngo izakwerekanireho imbaraga zayo gacuranga papa cyuranga
nawe bibiri igivango ngo nabasize hagati y'amasega aryana muritama hagati y'amasega aryana kurana ko bishobora gutese wabibasha gute subira turi imigitero kimwe gisigaye nitumara dusirimbe tutange umwanya Hidukirure bauha gaze Muziri subira mwegi kuta Umeruve murgaba babo Uterereza na wanyegi Hidukira! Hidukirure bauha gaze Nimuzira! Subira mwegi kuta Amare! Come arrivano massimi agitati!